Rayon Sports Football Club ifite umukino wa gishuti. Eh n'ikipe yo muri Mpuzamahanga. Mpuzamahanga. Mm, yakina na Paul Gomez Aaron wayihozemo. Wayihozemo. Eh na ikipe na na no wawo ndiriko riyo wa Murundi. Wayihoze. Hm? Manu ariyo. Ndiye yagiye. Eh? Azakina kuwa mbere. Uyu baratsi umunsi bakina. Uyu munsi se. Bagakinira mu nzove. Nzove. Kuko amugaye ko irahita igende. Eh nibyo. Naka n'umukino w'imyitozo. Umukino w'imyitozo impamvu yangiye mukura gukina kwa ganga uyu munsi kwa gatanejo. Yego ati oya dufite match twari kwateguye imbere kwa kane kwa mutuzi kwa zarenga iminsi ibiri tukakina kwa gatandatu. Yangiye mukura niye. Rayon Sports. Mukura yibwiye ati tukine kwa gatano. Eh. Kwa twarateguye indi match. Ariko byari no kugorana reka. Nibyo. Ubwo rero nukuza kureba Nari ya Munzove ubwo turaza kwa tureba uko umukino uza kugenda muri rusange kwinaga no kujya umukino uteguwe muri gahunda Rayon Sports rero ubwo niko tuyinayivuga nuko Leonidas kitwa gushaka abakinyo banyamangira rikokereza iracyari wari witwa Niza Kalisa Hamilton iracyari yo ati musubiza amafaranga yanyu mwisaho Milton Milton Kalisa ikipe ya muhamagaye Maestro umutoza yari yamushimye amuhamagara. Mhm. Bavuga $2 mu kinyabanza ratwumva. Yama abagamba sijya bijyamwana nane na signinga. Ariko Vipers muhiki. Arashaka ngaha yanza yari. Hano menye amasezerano yari yarangiye. Milton Kalisa amaze ryo kongera amasezerano mu kipe ya Vipers ya mezi atandatu. Ayo bayagura. Ayo nayo kugira ngo babone uko biba makipe. Wewe niyo mpamvu yarevuga ngo sport yumva urusenda itanga n'ibiti. Niki? Sako sa kugenda ikipe ikavuga iti bakaratse n'imake cyane. After deal uvuga ngo itipe yaza iri yose nahita ngenda. Eh ni nako ngako bashaka ruko. Ariko Rayon Sports yazana urusenda ku isoko ni mpamvu yagamba ni na contract. Ko yarayikinye ejo bundi. Nawe kuvuga ngo afite contract. Eh mu gikombe cya makipe umunani. Eh ariko ejo bazakina finali ku gatandatu tunabigarukaho. Ejo mushuti wawe Rondas yari igaragaje witwa Kato Samuel. Defender nako bazakina finali bazakina kimwe cya kabiri. Niyo kipe akinamo. Kato Samuel wahoze muri Bugese. Rege yo basubiye iwabo nyaberwa ukuntu bakomerega. Yo basubiye muri Uganda baratsinda. Yarategurana cyane. Niki buri gikinye gikubita. Ariko yaraje biranga pe. Milton Kalisa ariyo yavuga ati naba winga ntibi. Yari yamaze kuvugana nawe witwa mutoza wiwe yari yamaze kumvikana nawe ariko yavugiye umvisha Sene arabwe ati zo Sene sinazi Kigali. Robertinho niwe wamushakaga cyane. Undi waru hari yitwa Arafat Osama yamaze kwerekereza muri Wydad. Ariko Arafat Osama no ni hagati nawe n'umwe navuzwe cyane ra. Umuhinga yari yaje muri APR nabo bari bategureka ko arangiza kontara ye. Ariko ndi gushaka rutayizamo wabusigaye yo muzima nawe nkamubura. Ubwo rero Rayon Sports yasubiye ku isoko ryo gushaka rutayizamo ariko ngo manager aramufite wakala. Ako sentamu asigaye akina. None se uheruka kuza mvuye muri Repubulika Cheke nago bamwemera. Rekereke ngo Cheke arimo ararira nzara iramwishye. Warafunga ngo igaca munsi y'amagodiyo. Warashonje. Warashira mu kirere gatatu. Na ukina nzara mu nda. Rayon Sports yamwimye amafaranga arimo aravuga ati ndakenye cyane. Igihorere byorere. Ejo yaranabarije. Cheke sifari nganye. Nagapira se. Uwo ari nganye. Ngo barakora cross ku mutwe n'indesho ngo agahita ataka mu striker. Ngo baravuga ati ndiko na njara. Aho diririmo. Nzara iravuze ariko yabakomeye aracyarikara yabakomeye agasunda nago bibaho muri nago byashoka nago byashoka nago baratera cross agafata musingi ba sunika kabaro kufunga bikanga nta fari nganye nawe ikinyobera cyo mu Rwanda ubu wasanga bona nk'amasezerano bayamuhaye wazajya kubona ukabona ameze nka sugira kandi sugira wenda bamwine mfaguze eh cyane badashaka no kumureba ariko twarasugira aho nk'ubu yigiriye muri Kiyovu ni mirira ariko iracyovu irarikokereza ariko ubwo Rayon Sports nyine iraza gukina umunsi imikino ya gishuti aba bafaye inganye niba barakoze imyitozo n'ubwo bayihagaritse bari bambwiye ngo bayihagaritse niba baza gukina uyu munsi ubona umwanya wo kwigaragaza yewe na natariyeri
Nathaniel. Cyangwa ni cya Paul Gomez kiri kumushuka sha. Paul Gomez arabizi bya. Umushuka sa mushuka. Kare ya muri reyo ufite tare bifaranga bara. Kikamubwira kiti. Nako bya bikibaza. Ucishundura. Afana kakanya bahita bayakanda. Kikamubwira kiti. Bakanda kanyenyeri byuse cyane. Kikamubwira kiti rero. Nairo gituma yava. Uwe wacu. Kandi ndakuza uri umuswa yabake hakirikare yatazagora ahubwo ibyo nabyo byako bageze mu kibuga ntawe bazabaye muri check bambira mu kicho cha kabiri ngambira mu cha gatatu nawe uri murazana ibyo ngi niwe hapo kujya mu kibuga batarayaguha kandi uri umuswa ihebere najya yange nayariye kare mbu muswa ndabivamvamo ni tayange ntara yamaye bitengeje akarukirituma muhaye kitibibe hakirikare amukutiye mu nzara oya nishaka kumwataka ni we ubura nabo ndabandi nisaba cyane ubwo nimba atawufunga ibonye undi byaba risaba hanyuma urucaca ngo bimeze bite urucaca uyu munsi rurerekana bakini aravuze ruti ntituberekana mu kibuga ariko tugiye kubereka aba nyamuryango babo bakaba bari buberekanire ku ihoteli hari ya Sherando. So rucaca rwasoje kugura. Bari bwerekanwe. Abo ubwo abasanzwe bazwi nyine ubwo hari ha Miss Cedric yaragaragaye. Yego. Hakaba abanyagabo babiri seko nayo yigabye imahangara agafaranga oya yese yo yajyaga hehe kwari ngibyo byose yabaguraga iziko rizahinduka iziko inikeneye none kuwa mbere inama imyanzuro ivuye mu nama yigonze nayo nime byaba ari ikibazo iri yayo byo yakoze nisakirirego ubundi yo ntiyari kwiriye n'abanyamahanga barindwe iyo yari kwiriye batanu kandi ifite amafaranga yayo yayo se yayo nese ko yabasinyishije se ku mafaranga ni nk'ibyo byose nyine abanyagabo babiri narababwiye nti mu kwezi kwa 12 ikipe zaba yamaze kuregwa muri FIFA se ntago ari kiyuvu mvuga gusa aya makipe yose iya mbere zaba yarezwe ahubwo se bizageze mu kwa 12 yose bararega batakinye n'imikino itatu abanyamahanga 12 13 oya byo bizagora ni nyarugenge birakomeye ku gafaranga amasezerano zasinye ariko nziko abanyamahanga FIFA iyo ugejeje ikirego cyawe bakumva biruka bakumva kuri oya FIFA irengera cyane yumva cyane umukino ubwo rero harimo abanyagabo babiri hakabamo uwitwa Basiruha ko ni kuva mu banyamahanga namenye hakabamo Hamisi n'umwataka so wita Basiruha ni anyura ku ruhande n'amakipe yacu asekereje ubusanga hari igihe yaguze nk'aba Jeremy Basiruha ibyo zina ndizi ko numva izina risa yarahari yarahari nibyo karagasore kagufuku ariko kavirigita cyane kagahanga karanisa hari igihe ikipe zacu zisanga waguze nk'abo bawinga nk'abatatu ku mwanya umwe kandi bose b'abanyamahanga kandi bakina ku mwanya umwe aho niho bikomerera ugasanga ku mwanya ufite abakinnyi benshi kandi ari imyanya udafite abakinnyi kandi rimwe na rimwe bigeye bibaho bose bakina ku mwanya umwe kandi bose banganya n'urwego yego hakaba uwitwa Nshimiyimana Jospe wamaze no kuhagira Murundi Murundi yahageze yego yewe byibuze Palmares afite gukina iburayi wenda kavayo bidakunze kubera ibibazo byabaye muri Turikiya wenda ngo ni bimwe byinuze ubwo hari ndize yaje kureransa kariere yaje kureransa kariere ibyo tubibona no kureransa kariere ariko n'ubushize yari ari muri Vitore mu byibuka neza kuri Kiyovu yayifasha yego cyane njye wowe aho naramwemeye ora ni sawa nuko ngo giye abanyamahanga nemeye nize Eric kuko asanzwemo nkemera Nshimiyimana Jospe uyu naramwemeye nkemera na Basiru wa buryo wa mwene Jeremy Basiru ni sawa batatu hari nundi ngo witwa Gabriel akina kangahe wese nawe ni umuwinganye witwa Gabriel ubwo no ruhande rumwe Gabriel rundi Basiru hanyuma cyasugira ngo kikajya kivu Nimero 9 typical number 9 nkataka abanyarwanda arayigarukamo national ahubwo yakivuniramo yaramaze iminsi ari gukora imyitozo sugira mu rutse wanyeza yes Kigali ziranze zirarebye ziravuga zite bigendere amanuke za mumena ati nyamirambo sinayivamo ngo bazajya bakubita imipira wagihirika wagikoraho ikinyenzi ni mwizamu ariko ikiyo ifite cyasugira nyuma ari Cedric ruhande rumwe Basiruha urunda ko gapeti ka Gabriel uruvuze niba kabasha uvuze impande eshatu se kandi hari impande ebyiri ujya mvuze uruhande rumwe rw'ibumoso urwo buryo ari komite shyira na premier ubwo namugize premier ka Cedric abise uruhande rumwe Cedric urundi
urundi basiri wangu urundi kagabo kagabo byari bibazo bikomeye cyane Cedric mwa Premier uruhande rumwe Basilo urundi Gabriel ni Gabriel hanyuma cyasugira sugira umwataka ufite mu kibuga hagati uyu mupeti Jospe n'uyu musore wa uhanga cyane wa kinye cyovu mwaka ushize uru muhanga wari hejuru ninde Sharif Bayo yeah Sharif Bayo iyi kipo kugira bigenda have byihore mwiza mu jadara cyahaje ni hinyemo ingi irazima ikipe defenses kipira komeye nange ndumva nyibaze kipira komeye angaye babare abanyamahanga twumve mu bari kipe kipira ko defense bwo banza mwizamu mwizamu ni jihad kabiri kabiri ni Mackenzie cyangwa se Mbunyi katubare Mackenzie Mackenzie ni so cyane Azize Eric na Kazindu cyangwa se Hakim ubwo umwe mu Kazindu we cyangwa Hakim ya ya bona abanyamahanga bari tumaze kubona gatatu gatatu kamoso kamoso abanyamahanga mwavuze bangaye babiri tumaze kubona babiri hanyuma uwitwa Shimirimana Jospe batatu na Sharif Bayo bane Hamisi Cedric batanu Basiruwa batandatu tandatu Gabrieli babaye barindwi hajya nibe n'emero batandatu n'emero batatu aya Gabrieli nta kibazo twanahenje kanje ka icyabiza bigenda abanyamahanga bamaze kuba barindwi kandi umundi yewe muri proposal ufirwa fa numvise ufite abanyamahanga irabagira barindwi ni barindwi n'ababiri basimbura cyofu yabigenda cyane n'ababiri basimbura mu itegeko nziga ku mbere rero sa 11 katuje kwa abanyarwanda bazajya ku benchi bari he abo bakinyi baratera ya baratera abanyarwanda bajya kuri benchi nange nyamara abanyarwanda ariko baradresi nabantu baracyaye cyane reka pamire mureze ako sura mwirukana gute nahari namwe na jumara hari abazina bawe na Sabimana nize mana jumara nago yakijya mu hari sugira nestin nyamara iragoye ariko naga super sub ka jumara akabanza yimo sugira Juma ikibazo kizayigonga oya sugira sa rugo tumuhero baba na makuru fitaramiminamo ikibazo kizayigonga ni imyitozo idaha ni imyitegura idahagije ariko yahuye gushaka match amikari yigo nabundi kipe ye rwose ukomeze ariko ngo nacyaho kwinacyo ngo kirahagera Cyo kwinacyo kihageze ubwo Gabriel Ipepe okora mutsaje z'abantu sa 10 baje kutwerekana rimwe wakibwe ngo kwata basi wari ko yabatse simwacha basi abamo kubide nyonyi mwana simwacha basi ubiza Emmanuel Okwi yabwe ngo simwacha basi agaje teka basi ya ngo simwacha basi kwa gatano sinaba abamo kubide nyonyi mu nkubite nyoni rero nyonyi naga ari nyoni kahambi none da rero iki ni nyonyi ngo ni nyoni nyonyi nye ngo mu nkubite nyoni rwo abamo kubize nyonyi Nyonyi. Nyonyi. Okay, bwo.